Nongeyeho kukubwira ko hashize imyaka 25 filime ya Titanic ikozwe. Nubwo ngiye kukubwira akayabo k'amabiliyoni filime ya Fast Furious yakunzwe cyane yinjije, filime nka Apocalypto n'izindi nyinshi zitandukanye. Ahubwo nyemerera nkubwire ngo zino filimi zikorwa gute? Ubundi kugira ngo filime isohoke biba byaciye mu zihe nzira? Twe filime tuyireba isaha imwe, nyamara iba yarakozwe mu gihe kingana n'umwaka n'andi mezi atandukanye. Channel yo ni Hozaho TV. Dukunze kubona filimi nyinshi zikinirwa ahantu hatandukanye, nk'ukumva ngo bari muri California muri Amerika, ubundi bagiye mu Bubiligi, ubundi bari mu Bwongereza, ubundi bari muri Esipanye, bajya mu ma location atandukanye. Gusa ntabwo ariko aho hose baba barahagiye, baba barakoreye ahantu hakeya muri ho. Bikorwa bite kugira ngo bakubwire ngo bagiye muri Esipanye kandi bari gukorera muri Amerika? Biba byagenze bite? Ese ni gute umuntu akubita undi igipfunsi kiremereye cyane, undi ntagire ikibazo mu buzima busanzwe? Biba byagenze bite? Ahangaha niho mpita nkubwira icyitwa green screen. Ahangaha ngiye gusobanura icyitwa green screen, nkubwire ngo filime ubundi bayeditinga gute kugira ngo ibashe kuba yakorwa, bajye mu ishyamba ubonemo ibikoko runaka, ibivuga n'ibitavuga. Icyitwa green screen nabyita nka background cyangwa se ya mashusho agaragara inyuma muri filimi. Ahangaha ariya mashusho agaragara inyuma muri filimi runaka, ukabona amazu, ukabona amashyamba n'ibindi bitandukanye, biba byakoreshejwe hifashishijwe green screen. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo, amazu ubona, imodoka zitandukanye zitsimbura icyitwa green screen. Nk'uko muri kubibona kuri iyi filimi ya Titanic, ari nayo nafatiyeho urugero, urabona nk'ahangaha hari green screen, then urabona nyuma ya green screen bashyizeho background yenda kumera nk'igicu n'imisozi runaka. Ubundi mbere y'uko green screen cyangwa se ibara ry'icyatsi ritangira gukoreshwa nka background ya filime barimo bareditinga cyangwa bari gushutinga, hakoreshwaga blue screen. Gusa blue screen, uko iterambere ryagiye riza, yagiye ita agaciro kubera yuko yakoreshaga icyitwa celluloid, mu gihe green screen cyangwa se ibara ry'icyatsi rikoresha icyitwa high end digital cyangwa se digital. Ahangaha nicyo cyatumye bahita bakoresha green screen cyangwa se ibara ry'icyatsi. Ubundi iri bara ry'icyatsi ryifashishwa bakaza kuritsimbuza ibindi bintu nyuma. Ni akahe kamaro karyo? Akamaro karyo ka mbere ni uko rino bara ry'icyatsi ribasha gutsimburwa n'icyo ari cyo cyose: abantu, ibiti, amazu. Kumwe muri filime ujya kubona filime irimo abantu benshi batandukanye, ntabwo ariko bose baba baragiye muri iyo filimi, ahubwo baba barakoze icyitwa gutsimbuza green screen, bakayitsimbuza abantu benshi muri background, amazu runaka uba ubona, imodoka baba bari gutwara mu makaburimbo, ukabona barimo barirukanka mu modoka, undi ari kwiruka ku wundi kandi bari guca mu bantu benshi, bakagongana, bagakora n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye. Ahangaha byose ntabwo ariko biba byaragiye biba, ahubwo baba barifashishijwe green screen. Ikindi kintu imara, mu gihe abakinnyi runaka batandukanye, nimba hagiye wenda aho umurwano runaka, hari bwifashishwe rino bara ry'icyatsi. Nirimara kuvaho, nimba hagiyeho wenda amasiganwa y'imodoka cyangwa se imodoka imwe iri kwiruka ku yindi, nabwo hifashishwe green screen, ariko bakorere mu mwanya umwe, nta hantu bavuye nta n'aho bagiye. Ikindi kintu rino bara ry'icyatsi rifasha cyangwa se rimara, green screen, ni uko mu gihe bashaka gukinisha nk'igikoko runaka, intare se, alien se runaka, ahangaha ntabwo ari ama alien asanzwe tuba tuzi aba yarahakoze, ahubwo bafata abantu nka batanu bakabambika masike za alien, cyane cyane ku mitwe yabo. Ahandi iyo barimo bareditinga barabihindura, kuva bamwambika umutwe wa alien cyangwa se uw'intare, bagashyiraho iyi background ya green screen, then muri filimi bakeditinga twe tukazayibona nk'aho ari ama alien yakinye, nyamara bari abantu bari bambaye amamasike. Ikindi kintu green screen wamenya imara ni uko mu gihe nk'umuntu ashaka kuguruka, kumwe ujya kubona muri filimi umuntu arimo araguruka, imodoka iragurutse cyangwa se ikindi kintu runaka, ni uko green screen ibasha kuba yabafasha. Kuza gutuma umuntu bamugurukisha hifashishijwe zino green screen cyangwa se rino bara ry'icyatsi. Ikindi ni uko mu mwanya wo kugira ngo bafate urugendo bave hamwe bajya ahandi, babe bajya gukinira nka filime mu ishyamba runaka, ukajya kumva ngo bari muri Amazon forest cyangwa se n'ahandi hantu hashobora kuba habateza ibyago, bahitamo gukoresha green screen, then bakazashyiraho background y'ishyamba runaka, nyamara barakinnye nta n'ishyamba rihari, ahubwo barakinnye ahantu hasanzwe, ahubwo harifashishijwe rino bara ry'icyatsi cyangwa se green screen. Ahangaha rero bibarinda kuba bahura n'inzitizi runaka, ibibazo runaka mu gukina filimi zabo. Ikindi kintu wamenya ni uko igihe barimo bareditinga cyangwa se barimo barashutinga izi filimi bakoresheje green screen, ni uko kamera umwanya irimo itagomba kuwutsimbukamo, keretse igihe bagiye gukora akandi kavidewo runaka. Ni ukuvuga nimba barimo barakamera umukinnyi runaka, kamera igomba kuguma mu mwanya wayo kugira ngo idahungabanya background bazatsimbuza iyi green screen cyangwa se rino bara ry'icyatsi. Ikindi wamenya ni uko umukinnyi ugiye gukinira filimi kuri iyi background ya green screen ntabwo aba agomba kuza yambaye imyenda y'icyatsi. Niyo mpamvu muri filimi nyinshi runaka utajya ubona abakinnyi benshi ba filimi bambaye imyenda y'icyatsi. Ni ukubera yuko umukinnyi uwo ari we wese ugiye gushutinga, aramutse aje yambaye imyenda y'icyatsi bigahura na ya green screen nakubwiye, ntabwo byaza bigaragara, byaza ari amabara gusa. Niyo mpamvu baba bagomba kuza bambaye umukara, umweru se cyangwa indi myenda runaka. Ikindi nanone wamenya kuri background y'iyi green screen ni uko mu gihe wenda umukinnyi ashaka gukina abura, kumwe ujya kubona umuntu arabuze, aba yaje yambaye imyenda y'umukara ahanini. Iyo umuntu rero ashaka kubura, hifashishwa imyenda y'umukara, bakongeraho background ya green screen, then umukinnyi ukajya kubona arabuze mu gihe barimo barakina filime runaka wenda irimo kwijimya cyangwa se kubura mu buryo runaka. Ngayo nguko rero uko filimi zikorwa hifashishijwe background screen, twe tukabona ibintu runaka tukagira ngo barabikoze, tukabona abakinnyi runaka bahoberana tukagira ngo byabayeho, nyamara atari ko byagiye bikorwa, ahubwo harifashishijwe background ya green screen, then bakazabihindura nyuma bashyiramo background runaka yandi meza bashaka. Iki ni igice cya mbere kigaruka ku buryo filime zikorwa. Nzakubwira no mu gice cya kabiri uburyo filime, ibindi bintu runaka byifashishwa kugira ngo filime tubashe kuba twayibona yatugezeho. Nyamara wibuke ko filimi ikorwa mu gihe kingana n'umwaka, amezi 6 se cyangwa se igafata n'imyaka 2, nyamara twe tukayireba isaha imwe cyangwa amasaha 2. Iyi YouTube channel yitwa Hozaho TV. Kanda subscribe, nkubwira ngo ibyiza biri imbere, tujye tubana umunsi ku wundi. Njye wumvaga ndi mwenyewe Hozaho. I love you so much. Subscribe, we are together.